wigiri imana musanga inzira yagaruwe akadaka bevuze turasanga amafaranga meza biri uri kumva ndayamaze cyose oya kwe wumura na makantine se yafunze njewe ndakugura meza biri nta kintu ndayamaze rwose ahubwo ndayajugunye ha wacuza sinchongutse ahubwo eta kwagi yubungu kwagi umana yabuse muwati kwagi ibagiri tungo na nakarima pera yatsinze amashuri abura amafaranga yari yiteguye kuzaba diregiteri none ubu yandaraye ati yanze nabana mwe nari nzi ngo wagiye kwenda ubwatsi bw'inka nese ko mwitukuje habaye nyine boss nurareba wari wambwiye ngo uyu munsi uri buma amafaranga y'amezi abiri yasigaye nyine ninjye kujya mu isoko nyakigali ariko abakozi mwabayemo ibiceri bitanu by'ijana ngiye kuguhereza nibyo ugiye kujyana mu isoko ariko nizeye ko uri gutera urwenya ahari da njyewe ntera urwenya natera urwenya ko naza kurutera nawe w'umukozi ushaka si bose amezi abiri wari ugiye kuma Kanze mbikubwire neza kugira ubyemere uraza gusanga ahubwo undi myenda weho myinshi cyane ukabasha kuba nyiguhereza umushahara wa mbere nkubwira ngo nta amafaranga 5000 ku kwezi ikosa wakoze bwa mbere ni ukwemerwa na wishimiye ibyo ni bimwe mu byanyeretse yuko hari ahantu uzagenda uyagaruriza bose kumva ngiye kumva amafaranga nayanga kandi nari nyakeneye ibyo nyina ni bimwe mu binyereka yuko hari ahandi wari uzagenda uyakora ibyo ni bimwe mu binyereka nyari ukuntu wajya gutya kama aho nka jese cyo kujya kujya aha ni ibyo ngibyo rero akaguhereza aho desa desa zabo ariko ubwo bivuze ngo ndumva waranayo amaze yahuguye umva nkubwira aho umva akadogo reka nkubwira aho igihano cy'icyaha wakoze ibindi turi buze kuganira ibindi byakimara kwemera uriya mushahara nahise nkuramo 3000 kashi mbishyira no ku ruhande ku mushahara wawe ntabwo biba biriho ahubwo mbaza ngo hasigaye angahe usigaranye ubwo 70 icyo ni icyaha cya mbere wakoze umva nkubwira iki ni icyaha cya kabiri wakoze rero hari igihe wabyukanaga akanyamuneza nkabona uri muhungu umeze gutyo wibyinisha wibyinisha ku buryo byagaragariraga buri wese yuko mu rugo rwanjye ufashwe neza kandi uri umukozi ushaka si bose kumva umuntu yabyuka neza akirwa arakanye icyo ni kimwe mu cyanyerekaga yuko rero wari ufashwe neza mugani icyo ngicyo nacyo ndaje nkubwire ngo igihano cyacyo si bose umuntu nyine igihe icyo gihe wambwiraga mbaraga na pute Nuri nari kwirirwa meze nabi kandi nahaze Kwande se Kwande kwande wikozaga ibyo byose ngo wabyukanye akanyamuneza Icyo gihe wari kuza ukambwira uti rero bose Njye ndumva mfite akanyamuneza Mpereza uruhusha njye iwacu nishimishe Ako kanyamuneza karangira ukagaruka ukaza ugasubira mu kazi kanjye Ukagenda ukajya kuragira inka Kugira ahubwo igihano cyacyo Icyo gihe nabwo nahise ndeba ndavuga ngo niba ubyukana akanyamuneza kawe bivuze ngo bawari ibipura byinshi nahise nkuramo nanone ibindi 3000 ubwo ngubwo nizere ko umubare usigaye wawumenye ni 4000 ubwo bisigaye oya ho murara cyane n'ayandi ndaje nyakubwira kuburi gukoresha ukuri ko kuhanye wende ubimbwira kare nisubiraho umva nkubwira ikintu cyashare ro kadu ukigeri wanje hari igihe nateganyaga yuko ushobora kuzajya urya gatatu ku munsi kandi ubundi wari kujya urya kabiri icyo gihe nabwo nahise mfata amafaranga nyakuramo 3000 nabwo nari kubireka bakabimena kandi aha
nibyo nakubwiraga rero ubundi bitatu nakuyemo macyacya ako nta kibazo kamusonere ni ibihumbi bitatu nakuyemo gusa urumva yuko na amafaranga makeye ngo meza abiri igihumbi gisigaye ubwo ngo awe rero gukata kwawe na humura ni igihumbi gisigaye se gusa none icyaha icyaha cyanyuma rero cyosha nagiteguye natekereje cyane dore ntacyo uri gukora aka kanya zisaha aka kanya ndi gukora nari nzi neza yuko ni mubwira ibintu utazabyakira neza uzivuvuta kandi wanabikoze niyo mpamvu narebye avuga ngo amafaranga 500 akwiye kuvamo kuko siwabikoze siwanyivovote se umuntu wawe yakubwira ikintu kibi wowe ukishimye reka yo yavuyemo rero noneho rero ntekereje uburyo cyo ugiye mu isoko nakibuka yuko ari amafaranga 500 byaje mu isoko bitanze igihumbi nguhaye urumva ni igihumbi nguhaye ntabwo kandi nuko nazengurutse igira mu kadugudu hose nkabura umuntu yamvugira aka kanya nyine ya uhita unzanira ayo mafaranga angahe 500 dore n'ibaga yanjye wajyanye ako kigana genda kuko n'ubundi nubundi ntago nayo waba usigajemo genda ariko se uhita 500 aka kanya wagabanyije waretse kwivovota nadakuraho n'ikindi gihano cy'amafaranga 200 nzanye amafaranga 500 aha ibyo nkabwira byose nawumvishe kano kabyo ngishikize kanya garuka ako nari mutumye wari umutumye wowe nkuragize inka nurangize ngo nuko yabyaye uramvuga kuyahirira ngire gucya nibibaze nkore ku mafaranga yanjye n'ibihumbi bitanu ujye wongeranya uhembe umukozi uwa mbere aragiye uwa kabiri aragiye n'uyu nguyu nsanze muri mu mushwara nuri kumuhemba neza amafaranga 500 muhereza bire kujya wongere ku yawe wumbi boss muri rya inka nta nubwo ari izawe cacha kagatse akasiri ndi kukagiye kuragira inka kumbona se ari n'agaturage wane nari nje gutwara ikimasa cyonyine none na nyina ngiye kuyijyana kubera idambi yawe ngiye kuba uyu mugabo wambuye wafashe nabi ibishimwe rye kuko urumva ibintu byawe sinzi ko ari kubyumva ahubwo wowe vayo mugende mu nshoro y'izoma kijyane mu gikomera none se bose ubwo muragiye koko nese nta n'akantu nsigiye koko bose none se yose yahaye kadogo njyewe se ese bose n'agahumbi kanjye kari kundamira muri akagendanye